Idi Amin was a brutal dictator, one of the worst of the last 100 years. Ngiye kukugezaho amateka aranze Idi Amin Dada kuva agera ku isi no kuva yava ku isi. Idi Amin Dada was born in Koboko, Uganda, and joined the British colonial. Bamwe baharanira kuba intwari za rubanda, abandi nabo bagaharanira gutsemba imbaga ya rubanda. Uyu Idi Amin Dada yamenyekanye cyane bitewe n'ibikorwa bikomeye yagiye akora. Ibi bikorwa harimo ubwicanyi, ubugambanyi, ubugome, ibikorwa bibi byose bikomeye Idi Amin Dada yarabikoze. Ibi rero byatumye Idi Amin Dada amenyekana ku rwego rwa Afurika ndetse amenyekana no ku isi hose. He killed Dora Block, who was one of the past. Kugira ngo nkwibutsewe utarakora subscribe, kubanza ugakora subscribe hano kuri Celebobo TV, ugakora comment, ugakora like kandi ugakora na share. Ubundi Idi Amin Dada ntago hazwi neza igihe ashobora kuba yaravukiye, ariko gusa bikekwa ko Idi Amin Dada ashobora kuba yaravutse mu mwaka w'1925. Avukira mu gace bita Koboko, avukira mu ntara ya West Naira Province, aha ni mu gihugu cy'Ubugande. Se umubyara yitwaga Kankwa. Yaje guta Idi Amin na mama we wamubyaraga, ariko mama wa Idi Amin ahanini yakoraga umwuga w'ubworozi. Idi Amin yaje gukomeza kubana na mama we, mama we akajya akora imirimo yo mu rugo, Idi Amin nawe akajya kuragira ihene n'intama bya mama we. Nyuma Idi Amin Dada yaje kuba umuyoboke w'idini rya Isilamu, ari nako yakomezaga kwiga cyane yita ku masomo ye. Icyo gihe nyuma Idi Amin Dada ageze mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye, yaje guhita ayoboka ishuri rya gisirikare. Ishuri rya gisirikare ryari ry'abakoloni ryitwaga King African 1000. Iri shuri akaba yarariyobotse mu mwaka w'1946. Amin yaje kuba umwe mu bigishwa bari bakunzwe cyane bitewe n'uko abamwigishaga ntago yabavunaga cyane, kuko imyitozo ya gisirikare yarayumvaga cyane kandi akaba yarafite igihagararo cyiza, urebye kuko yari muremure kandi akaba n'umunyembaraga cyane. Ibi rero bikaba byaratumaga imyitozo ya gisirikare yarayikoraga bimworoheye. Ikindi kandi usanga abigisha ba Idi Amin Dada bamukundiraga. Idi Amin Dada ngo yari azi kuvuga igiswahili neza, kandi akamenya n'umukino wa rugby, kandi akamenya no koga, kandi akaba yari azi n'umukino w'iteranamakofi. Niba kandi utarunabizi, Idi Amin Dada yaje kuba the champion mu mukino w'iteranamakofi mu gihugu cya Uganda ahagana mu mwaka w'1951. Kandi wibuke yuko yamaze imyaka 9 nta muntu uramusimbura kuri uyu mwanya mu gihugu cya Uganda, ari we the champion mu iteranamakofe muri iki gihugu cya Uganda. Yarakomeje cyane Idi Amin Dada, akomeza kuba umustari kuko umunsi ku wundi yagendaga azamurwa mu ntera, twavuga nk'uko yakomeje kugenda azamurwa mu nzego za gisirikare mu gisirikare cy'igihugu cy'Ubugande, kandi ari nako akomeza guhabwa amashimwe menshi n'imidari myinshi. Birumvikana cyane kuko urumva umuntu wahabwaga imidari n'amashimwe menshi yagombaga gukora cyane kugira ngo yereke rubanda yuko ari umuntu mwiza. Idi Amin Dada rero yakomeje kujya yitwara neza mu baturage, aho ahuriye n'abaturage ukabona yuko abafite umutima wa kimuntu. Abaturage nabo noneho batangira kumwiyumvamo, bakavuga yuko Idi Amin Dada ashobora kuba Ubugande, ashobora kuba yazabugira paradiso. Mu mwaka w'1958 Idi Amin yari amaze guhabwa ipeti rya Sergeant Major, ndetse muri uwo mwaka akaba yaraje kuba Platoon Commander. Ndetse mu wundi mwaka w'1961 Idi Amin yaje kuba Officier cyangwa se Officers, ahita ahabwa irindi peti rya Lieutenant. Nyuma y'umwaka agiriwe icyizere bahita bamugira Kapiteni. Nyuma yo kuba Kapiteni byari bihagije ngo ashobore kuba yahita aba Major. Mu mwaka w'1963 Idi Amin Dada yaje gutoranywa nk'umwe mu basirikari bari bakomeye bagombaga kujya guhabwa amahugurwa mu gihugu cy'Ubwongereza, mu byo twakwita commanding officers course. Akimara kuva muri iki gihugu cy'Ubwongereza mu 1964 yahise ahabwa irindi peti rya Colonel.
Militari Obote yaje kwizera cyane Idi Amin Dada mu mwaka w'1965. Mu basirikare bavugaga rikijyana mu gihugu cy'u Buganda. Mu mwaka w'1966, Militari Obote wari perezida w'igihugu cy'u Buganda yahise azamura Idi Amin Dada mu ntera. Idi Amin Dada amugira chief staff. Aje kurangira Idi Amin Dada bamuhaye iranka rya general major. Mu mwaka w'1967, umubano wa Obote Idi Amin Dada waje kuba mubi cyane. Kuko mu mwaka w'1968 byaje kugaragara yuko Obote yaje kugambanirwa hafi no kwicwa, ariko biza kumenyekana yuko mu bari bamugambaniye Idi Amin Dada yazaga ku mwanya wa mbere. None reka turebere hamwe ibikorwa bikomeye kandi bibi cyane byagiye bikorwa na Idi Amin Dada, ahanini wasanga kandi bigaragaramo n'ubusazi. Mutarama 1971, ku itariki 25, Idi Amin Dada yahise ahirika ingoma ya Obote. Yiyibagiza ko Obote yamufashe yamugambaniye, ariko we ntiyabimwitura, ahubwo akajya amuha imidari akamuha n'amapeti. Militari Obote akimara guhirikwa ku butegetsi yahise ahungira mu gihugu cya Tanzania. Amin akimara gufata ubutegetsi yahise yigira umuntu mwiza muri rubanda, yajya ajya mu biro yahura n'abaturage bagenda mu muhanda, agahagarara akabanza akabapepera bose akabasuza kugira ngo abereke ko ari kumwe nabo. Ariko nyuma abari bari ku ruhande rwa Obote babaga barwanya Idi Amin, bo yari yatangiye kugenda abica urusorongo. Mu gihe gito Idi Amin Dada yahise yica Abanyamerika babiri barimo bamukoraho iperereza, aho byakekwaga ko yari amaze kwica abarwanashyaka ba Obote batavugaga rumwe n'ishyaka rya Idi Amin Dada. Imiryango irengera ikiremwamuntu ku isi yarahagurutse ibitangazamakuru. Icyo gihe ku isi yose batangiye kumenya ko Idi Amin Dada ashobora kuba ari umunyagitugu wibereye muri Afurika kandi wafashe Afurika nk'akarima ke. Yes, mu mwaka w'1976, Idi Amin Dada yaje gukora ikindi gikorwa cyari kimeze nk'ubwihebe cyangwa se cyari kimeze nk'ubwiyahuzi. Icyo gihe hari ibyihebe byaturukaga mu gihugu cya Palestina byari byashimuse indege ya kompanyi itwara abantu bo mu gihugu cy'Ubufaransa. Iyo ndege bikaba byarayishimuse yaravaga mu gihugu cya Isiraheli izana abantu mu Bufaransa. Indege yavaga mu gihugu cya Isiraheli iza mu gihugu cy'Ubufaransa izanye abagenzi. Icyo gihe rero batse ubufasha Idi Amin Dada abemerera yuko iyo ndege bayigusha ku kibuga cy'indege cya Entebbe mu Bugande, kandi akabaha naho bari bufungire abo bagenzi bari bashimuse. Idi Amin Dada akimara rero gufatanya n'ibyo byihebe mu kumara gufunga abo bagenzi bavaga mu gihugu cya Isiraheli, byaje kuba ngombwa ko igihugu cya Isiraheli gihamagara Idi Amin Dada kugira ngo babe bajya mu mishyikirano bumvikane, noneho abashe kuba yarekura abo bagenzi. Idi Amin Dada yarabyanze. Maze kubyanga, igihugu cya Isiraheli cyaje kohereza abasirikari badasanzwe baza gutwara abo bagenzi bari bashimuswe, kandi babikoze muri operasiyo ihambaye kuko bageze mu gihugu cy'u Bugande abantu benshi ntibigeze banamenya igihe icyo gisirikare cyagereye, kuko barageze bafungura abo bagenzi bose nta n'umwe wigeze agiramo ikibazo, barangije bica ibyo byihebe byose byo muri Palestine. Baze kwica ibyo byihebe bahise bafata abagenzi babo babasubiza aho bari bavanywe. Idi Amin Dada akimara kubyumva mu gitondo abyutse barabimubwiye, Idi Amin Dada yumva ko bitabayeho, ahubwo we abifata nka za filimi z'ibitenge. Icyo gihe ku isi yose batangiye kumenya ko Idi Amin Dada ashobora kuba ari umunyagitugu wibereye muri Afurika kandi wafashe Afurika nk'akarima ke. Nyuma Idi Amin Dada byamwanze mu nda ahita yiyongoza kujya gutera igihugu cya Tanzania. Akimara kugera mu gihugu cya Tanzania, ingabo za Tanzania zahise zifatanya n'ingabo za Militari Obote, nabo bahita basubiza inyuma Idi Amin Dada kugeza bamugejeje mu gihugu cy'u Bugande mu mujyi wa Kampala. Bakimara kumugeza i Kampala, Idi Amin Dada nawe yahise asa nkaho ahiye ubwoba, atangira gupakurura amafaranga yari ari mu mabanki yose arayapakira, abona ariko najya kwa Kadafi atazumvikana na Kadafi nubwo ari inshuti ya Kadasohoka, kuko ahenshi Kadafi yashoboraga kuba yaravugishaga ukuri iyo byaga biri ngombwa. Ariko byaje gutuma noneho Idi Amin Dada ahitamo guhungira muri Arabia Saudite, bikaba byaraje no kumenyekana nyuma y'uko ashobora kuba yaraguye mu gihugu cya Arabia Saudite.
Ubundi abagore bazwi neza cyangwa se abavugwa ko bashobora kuba barashatswe na Idi Amin Dada bakaba ari abagore bagera kuri batanu. Kuko ubwo abandi yagendaga afata ku mpande n'abajyane nyine mu rugo ngo bigaragare abo nibavugwaga ariko abavugwa ni batanu. Aba bagore be bagera kuri batanu rero bakaba bose hamwe barabyaranye abana bagera kuri 23. Yes, mbonero ko kugushimira wowe warudukurikiranye kuri Celebobo TV nge wakugezagaho iki kiganiro nkaba nitwa Celebobo. Mwifurije kugira ibihe byiza n'umunsi mwiza kandi ubashe kunguka ubwenge umunsi ku wundi kandi Imana iguhe umugisha.